mategeko ko kabonere abantu bose ashimangiye n'ihame ry'amahoro kandi abumbatiye isi nshya nzima igabye abatware ubwitange. Ikaze mu buryo bushya bwo gutanga ibirego mu nkiko hifashishijwe ikoranabuhanga rya Iecms. Kugira ngo utangire gutanga ikirego ugomba kuba ufite email address yawe bwite kabone niyo waba ufite umwunganizi. Mu gutangira ujya ahagenewe address ukandika icms@gov.rw ukemeza ukagera kuri ahangaho wuzuza login uzashyiramo username na password. Iyo ari ubwa mbere ujya kuri register kugira ngo ubone form yo kwiyandikisha. Mu kuzuza iyi form wandika amazina, ukandika ijambo username uzagikoresha winjira muri system, ukandika n'ijambo ry'ibanga. Iri jambo ry'ibanga rigomba kuba rigizwe n'amagambo avanze n'inyuguti ndetse n'ibimenyetso bidasanzwe. Wamara kuzuza ijambo ry'ibanga ukandikamo email address ukinjizamo security code. Hano security code iba ari iri jambo ryanditsemo hano 1 6 P U R N Y. Hano hagenewe nimero y'irangamuntu ukayuzuzamo. Security question ni ikibazo wibaza icyo ari cyo cyose ukiha n'igisubizo. Hano ushobora kwibaza ngo bite hasubiza ni byiza. Warangiza ukemeza ukanda kuri create account. Nabibutsa ko mbere yo gukanda create account ugomba kumenya ko username igomba kugirwa byibura n'inyuguti zirindwi kandi ntoya. Kandi nongera gusubiramo ko ijambo ry'ibanga password rigomba kuba rifite byibura umubare umwe n'utumenyetso tudasanzwe byibura kamwe. Ubundi ugakomeza ukanda create account. Umaze gukanda register haza ino form igusaba kwandika amazina Gacumi Frederick. Username igomba kuba igizwe n'inyuguti byibura zirindwi kandi ntoya. Gacu Fred. Ijambo ry'ibanga naryo rigomba kuba rigizwe n'imibare n'inyuguti ndetse n'utumenyetso tudasanzwe. Hano ukuzuzamo email gacufred@yahoo.fr. Hano muri security code wandukura ibyo ubonamo hano. Igihe utari kubasha kubibona neza ugakanda kuri utu tumenyetso hakazamo izindi zigaragara neza. Ahagenewe nimero z'irangamuntu ID ukazuzuzamo ugakurikizaho ahagenewe kwibaza ikibazo ukaniha igisubizo. Ushobora gukoresha ikibazo icyo ari cyo cyose. Hano ndibaza bite igisubizo mvuge ngo ni byiza. Warangiza kuzuza neza ugakanda kuri create account.
nyuma yo gukanda create account iyo wabyujuje neza ubona ino message ikubwira yuko wabyujuje neza nyuma y'iyi message ujya muri email yawe wujuje ukajya gushakamo message wohererejwe na system ukayifungura wamara kugeramo ukabonamo ya username wujuje hano izana gufasha kwinjira muri system warangiza ukajya kuri uyu murongo ugusaba ko uwemeza kugira ngo uzabashe kwinjira muri system neza ukawemeza ukandaho bakaguha buno butumwa bukubwira ko thank you you have successfully registered bikubwira ngo umaze kwemeza neza nyuma ugakanda kuri login ukagiraho wuzuza username yawe n'ijambo ry'ibanga wari wujujemo mbere nabibutsa ko mu gihe wibagiwe ijambo ryawe ry'ibanga ukanda hano hasi kuri forget your password bakakubaza email wakoresheje ugakanda kuri next bakakubaza ikibazo wigize kwibaza ngicyo gihe nari nashubije nibajije urukiko nsubiza Supreme Court ugakanda next bakaguha bakakubwira yuko bakoherereje ubutumwa muri email yawe kugira ngo ubashe guhindura ijambo ryawe ry'ibanga iyo ugeze mu butumwa bakoherereje baba baguhaye ijambo ry'ibanga ukarifata ukaba ari ry'ukoresha muri system yawe umaze kwinjira muri system yacu mu gutangira gutanga ibirego ujya kuri file ni UKS ukagira aho ugomba kuzuza amakuru arebanye n'ikirego cyawe ugatangira wuzuza urukiko ugiye gutangamo ikirego ugahitamo kategori cyangwa icyiciro social case imanza z'umurimo ugashyiramo case priority ahangaha bishobora kuba affaire au fond muri value ukuzama agaciro nibukazi ki kikiregerwa wagera kuri subject matter ukuzamo imiterere y'ikibazo cya ikiburanwa muri ground of claim ukuzuza mu buryo burambuye uko ikibazo cyawe giteye ahagenewe ababuranyi ariho parties ukanda kuri add ukuzuzamo ababuranyi yaba ari umuntu ku giti cye cyangwa urwego runaka individual cyangwa legal entity ugahitamo icyo ushaka ugahitamo party law umuburanyi warangiza ugakomeza next bakaguha ugomba kuzuza umwirondoro w'umuburanyi nabibutsa ko kugira ngo ikirego cyawe kigende ugomba kuzuza ahantu hose hari aka kamenyetso kameze nk'inyenyeri warangiza kuzuza amakuru arimo na telefone utangiza 250 ndetse na email address ya ukoresha ugakomeza ujya kuri address zahutuye ndetse naho ubarizwa byaba bihuye ugahitamo hamwe gahitamo intara gahitamo akarere umurenge
ndetse n'akagari. Warangiza ugakanda save kugira ngo ubike ibyo umaze kuzuza. Nyuma yo kuzuza urega ugomba gushyiramo n'urega, wongera gukanda kuri add ugashyiramo accused ugakanda next ugakomeza wuzuza umwirondoro w'uregwa, wuzuzamo izina ribanza n'irikurikiyeho ndetse na adresse zahabarizwa zose. Warangiza ukibuka kubika ibyo wujujemo. Ukanda save. Nyuma yo kurangiza kuzuza ababuranyi, kufite umwunganizi cyangwa umuhagarariye amushyiraho akanda add, hakaza fomu yabigenewe akandika uwahagarariye niba muhagarariye cyangwa mwunganiye. Hano bakamubaza n'uwahagarariye akamuhitamo agakomeza kanda next, hakaza fomu yabugenewe yo kuzuza umwirondoro uhagarariye uwo muntu. Warangiza ukibuka kubika ibyo umaze kuzuza. Nyuma yo kuzuza amakuru y'ibanze ariyo general information, ukurikizaho party submissions irebana n'imyanzuro y'ababuranyi. Muri iki cyiciro ugomba kuzuza ibice bine by'ingenzi. Igice cya mbere, party's position or repeaters detailing admissibility, kirebana n'ibijyanye n'iyakirwa ry'ikirego. Icya kabiri, list of issues to be analyzed, birebana n'ibibazo bizasuzumwa mu rubanza. Ugakomeza kuri counterclaim irebana na demande de conventionnelle ou appel de sida. Igice cya kane, haza additional claims irebana n'ibindi biregerwa, aha twavugamo indishyi cyangwa amafaranga yikurikirana rubanza. Dutakiriye ku cyiciro cya mbere kirebana n'ibijyanye n'iyakirwa ry'ikirego, kubishyiraho dukanda add tugahitamo ibirebana n'ikirego cyacu. Hano nafata ububasha bw'urukiko nkakanda next kugira ngo nkomeze, nkahitamo umuburanyi ari utanga ikirego, nkahitamo uwari we. Nyuma yo kuzuza party ujya kuri description of facts ariho usobanura muri make ko byagenze. Warangiza ukajya ku bimenyetso ukabyongeraho wandikamo ikimenyetso cya mbere. Warangiza ukajya gushaka document ikubiyemo ibyo bimenyetso. Warangiza ukuzuza ahagenewe umutwe w'ikimenyetso muri makeya, ukandikamo akajambo kazaya kagufasha mu gihe uzaba ufite ibimenyetso byinshi kuba wabibona ushakisha muri dokima zawe. Warangiza ukajya gushaka ya dokima yawe ikubiyemo ibimenyetso byawe byose ukayikandaho, ugakanda kuri open, ugakanda kuri save, ikimenyetso cyawe kikajyaho ukanze kuri add. Ukomeza ujya hagenewe amategeko arebana n'ibimenyetso watanze ariyo statutes, ukajya kuri president birebana n'imanza bisa zaba zaraciwe
aha tugeze na harebana n'amategeko arebana amategeko ushingiraho mu rubanza rwawe ukajya aha kabiri clips president arebana n'imanza bisazaba zaraciwe ugakomeza kuri court legal position aha harebana n'imirongo yemejwe n'urukiko ahandi ukomeza kuri legal commentary or doctrine aha harebana n'inyandiko z'abahanga kubyo baba baravuze ahanyuma legal commentary or doctrine harebana n'inyandiko z'abahanga kubyo baba baravuze birebana urubanza rwawe nabibutsa ko mbere yo gukanda save niba ushaka ko ibi byose wanditse bizabonwa n'urukiko ugomba kwibuka gukanda kuri validate warangiza ukanda kuri validate ugakanda save